Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind, reckless. Thoughts of feeling. I hate being open. I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Kabanze nigisha. Rub it on like lotion. Akazi kahariwe ko Soaking, reopen. The scars have awoken. Need to be strong every breath hold. 'Cause I can't let go till I let go. I can't move. Ubundi se ko mpaze ibi babanza? Maître, uba amaze kumva wayagaje ibintu byose, ibintu bitari ku murongo, uba amaze. Nta kibazo. Mba sasa rero, ikintu nje kukubwira, nabonye ugira ubugambo bwinshi, uvugavuga ikintu cyose. Ikintu nje kukubwira, ugishyire mu mutwe rwawe, ukorogoshe urwo mutwe rwawe rugumemo. Nabivuga ngo bice hano bihinguka, uri kumva? Uriya Mavubi se? Uri kunyumva? Nabonye kariya gakobwa kaje hano ni agashwamadukiye ibintu byose. Ikintu cyose uzavuga, uzirinde kuvuga ibibera hano muri runo rugo, urabyumva neza? Nzigera numva ko hari icyahindutse, urumva, uzahita usohoka ugenda, uri kumva? Nutitwara neza ni akazi kawe, kumva? Ubishyire mu mutwe rwawe. Gusa none ibi byo ni ibiki bino? Uyu uzi umuntu aje hano rimwe atangiye kumva ntabyo nzavuga, nikorera akazi. Ibintu byose byabashyize, ubundi ashinzwe iki kaba kakoze ibintu kandi ya maquillage ziba ziri hano mu nzu. Ese uzi ko ntabwira Kirezi? Kirezi! Oui. Umva, ngwino hano. Sisi, wari kwikorera ibi ngibi? Cyane mutusira ntabwo byabaye. Ese tubyihore ahubwo? Wabonye ukuntu uriya mukobwa ari umwana mwiza? Ni akana keza, yanganirije, ariko karanitonda disi. Njye nagakunda. Erega washikwe ngo wabonye undi mwana kumungana, urabura sirebura uri gukina, eh? None se mbonye umuntu uzajya unganiriza umuntu? Umuntu uzajya umuganiriza, umva, wagira wamuvugisha utamuvugisha, ariko icyo ngewe nkeneye ko ni uko utamuvugisha, uri kumva? Ni itegeko kandi. Ako ni umwana mwiza. Ahubwo reka nze nkwereke vuba hano, ndashaka ukuntu ava hano akagenda. Oya, ariko nawe Niba washikwe, ntabwo mukeneye ahangaha ukiri, kuki utumva? Ntabwo mukeneye ahangaha, ndaje nkore ibishoboka byose ahubwo apfire ahangaha muri iyi nzu. Ako ni akana keza, ahubwo wareka tukibana. Ay. Ako ni umwana mwiza. Ziba guhera uyu munsi ugafate nk'umwanzi wawe, ukumva? Va mu maso nimba rero utangiye. Ako ni umwana mwiza pe. Kurya gusa none tuziraza bikora. I need time to deal. The pain makes it real. I don't wanna feel. I just wanna feel. The bad thoughts are still a good thought feel. I'm just lost to heal. I'm just Wese uri kureba icyangwa? None urashaka gushyiraho ibi binuza byawe? Iki byanditse si imyenda yanjye irimo? Ibi ngibi bibamo n'imbaraga, reka turebe. Imbaraga. Dore yewe harimo. Nta mbaraga zirimo, mbabarira, mbwira ku myenda yanjye. Ubu se ubona usa n'umuntu wakarabye? Uri kujya hehe ariko? Ese ko n'iki cyumba wisanzemo ari icyawe? Nshaka kuryama. Hehe, uryama? Uryamana nande? Mbese wambwiye ko nzajya ndara aha ngaha? Ninde wabikubwiye? Imyenda yanjye nsanze wari wayishyize hanze. Ahubwo utarasanga n'ejo buri muri kugenda ngo bayijyane mu kintu. Ndetse ndarara he? Ntabwo uzi ko musaza wanjye yavuze ko ngomba kurara aha ngaha? Ibyo ngibyo ntabwo bindeba aho urara, ahubwo nimbona ugerera ku buriri ndagukubita. Ese ko mva birakariyemo kandi ariko bambwiye ngo ndyame aha ngaha? Umva, mbabarira. Uzabanza ujye gukaraba uke, ujye wiga kumesa, ube n'abandi bakobwa bose. Iga nta soni, reba ukuntu usa n'ukuntu niko se. Se hano habaye iki, Kirezi? Ko muri gusakuza, hano habaye iki? Ni aka gakobwa gashaka kunjira ku buriri. Ngo iki? Umva mukobwa, urara aha ngaha hasi. Ushaka ngo kuryama hehe? Ushaka kuryama. Umva muko, umva nkubwire, n'undi munsi ubu buriri ntabwo ari bwo ugomba kuryamaho. Ubu buriri ni ubwa Kirezi wenyine. Uri kubyumva neza? Uranyumva? Uranyumva? Ndi gukumva. Reka kamva tungere mweri, ntabwo nshaka kumva. Ari no kwisiga mari. Soni, icazwa hano aba ariho uryama ijoro ryose, utwumva sana na bino byumba byawe. Niba urabyisegura, ntabwo bishaka, ntabwo bizi. Aryama hasi, ariko iyo mito turi kuyijyana kwande? Uri kuyijyana kwande? Mwimbaza, icazwa hano uryama n'undi munsi. Sinzi igihe numva n'ikintu na kimwe ubwira musaza wawe. Uri kunyumva? Uri kunyumva? Yego. Uryama mu gihe ntagushakira byibuze nk'umupfagasoni, nkushakira ikintu cyo kwiyorosa. Uri kumva? Wihangane ube wifubitse ibyo bifurukaka bya masoni. Nisura nzajya niyorosa. Neza si ugutera inda iseseme hano? Ninde ugufitiye impuhwe ku buryo utera abantu iseseme? Uzafata kino kintu cyawe aricyo uzajya isoni. Wowe njye nawe uraje tubonane twangane soni. Kire kanani, njya kuryama sha, ndananiwe. Umbabarire, ntiyigere niba ushaka ko agusiga imbaraga mureka harashya. Ntabwo ari harahari. Ubu buba buturutse mu cyaro bwikoreye imbaraga n'akazi kawe, uraje uzirware ejo bundi. Kahe kajya kuryama, chérie. Bonne nuit. Bye. Chérie, ntabwo ushobora kumva ukuntu Imana inkoreye igitangazo gikomeye muri ako kanya. Habaye iki se kandi? Hmm? Habaye iki? Ubu ndishimye byatari kuba nongeye guhura na mushiki wanjye nyuma y'imyaka myinshi ishize ntongera kumubona. Ese ubundi, chérie, Kandi ni gute uhura na mushiki wawe mu by'ukuri? Cyangwa story, chérie. Gusa ukuntu nyine byagenze kugira ngo tuburane, ubwo mama yamaraga kwitaba Imana, papa agashaka undi mugore, akaba ariwe tujyaho tukiri batoya. Chérie, yadufashe nabi muka data. Ntabwo aho ngaho niho. Ubundi se ubona umukobwa usa nawe ukwiriye kurara ku I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking. Umutwe ushyira aho ngaho. Reopen, scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never Ese ko ndeba ni mubi, nta mpuhwe ngufitiye? strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't Ubwo se kwasa kwiyorosa, Ubwenge bwawe nawe ni igitangaza. Nze nanjye ndi kwiyambarira kugira ngo mve n'iryamye. Kuko ari njye wari mukuru rero, mpita mfata umwanzuro wo kuza i Kigali kugira ngo nshakishe ubuzima. Ariko ukuntu naje ngana, nari umwana mutoya w'imyaka 16, kuza i Kigali nta famille, nta bintu wacu, nta ki, ndifata ndaza. Ariko muri uko kuza, mbere y'uko nza nasezeranyije mushiki wanjye, mubwira ati: "Ndagiye, ariko ningira kugira akantu ufata, ningira kugira icyo ngeraho, nzagaruka nawe mutware tujye kubana." Nuko kuza i Kigali ndiringa, nkubita hirya hino, nkora ababosi, hamwe bikanga, ahandi bigakunda. Gira amahirwe, ubwo nari maze kwigira hejuru, hari icyo maze kubona. Niko kujya gusubira mu cyaro, kujya gushaka mushiki wanjye ngo nawe muzane. Ukuntu twaburanye rero, naragiye njya aho twabaga mbere. Muri ubwo kugenda nkababura, nkasanga ngo barimutse, baragiye, kuko ngo bagiye bimukira ahantu henshi, niko abaturanyi bambwiye. Naravuze ati: "Rero ninkomeza nshobora gushakisha simbabone." Mfata agafoto kanjye gato nari mfite, hanyuma agasigira uwo mukobwa w'umuturanyi w'aho ngaho mbere twabaga. Ndamubwira ati: "Basi numumbonera uzamuhereza ako gafoto, wazaza i Kigali aje kunshakisha, wenda azambona." Ni muri ubwo buryo rero Imana yakoze imirimo yayo, turongera turabonana. Nishimye, ndumva yakoze igikorwa gikomeye. Ariko ndishimye kabisa. Ubu ngubu mwiteho, ajye kwiga, ajye ajyana na Kariza kwiga. Se asebo, wait, kuki igihe cyose twamaranye utigeze umbwira nyine ibyo ko ufite mushiki wawe kandi tumaranye? Nta gihe kinini rega cyarimo ku buryo wumva ko nabigurisha. Wenda igihe cyane iki ngiki. Are you serious? Nta gihe kinini tumaranye? Kirimo. Ntabwo tutarabona. Iki ni cyo gihe Imana yashatse ko ubimenya. Gusa nyine agomba kujya ajyana umukoreza ku ishuri, bamwiteho. Urabona nyine kuriya kuntu ameze, nawe yongere umukobwa muzima tu, sibyo? It's okay. Reka reka turyame kuko waje unananiwe. Wambwira cyane. Wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and feel I'm just lost, I feel I'm just lost, I feel I need time to heal. I can't steer the wheel, 'cause this drive, it kills and it gives me chills. A nice road. Sha, umva tugiye kuguha uburyo umeze gute? Sha, umeze Fine, ariko nawe you look so fine. Umeze neza, ariko tugiye kujya kugira inkuru ishyushye. Urumva, umva, inkuru ishyushye imeze uku nari narakubuze ngo ikubwire. Mbwira, ndahari. Uratinze ndora mbana yanjye, uragenda ugatinda. Nanjye sinjye mani bafite ibintu byinshi ndimo, ariko bari nababwiye cyane. Umva, ndahatetse ibintu kukubwira. I can guess it, man. Mbwira, uri kuninja, bro. Mbwira ariko. Nyine. Are you serious, bro? I'm serious, baby girl. Umwana mubi, sinicinze kandi uzi ko ntabwo nabasha kwigana, nabyo nashobora amafaranga yawe nyine shaka kubona. Baby, nyine ndabizi, gusa nawe urabizi urukundo nkunda day. Nagiye sinzi ko nakunda just new crush only. Yeah, I have crush on him byonyine nyine, ariko aho ngiye kumwegera bizaba byoroshye. Njye kuba closer cyane uzajya wanjye. Akurusha nyine ugendere wige, ariko Biga, humura, nzageza kukureba n'undi. Ujye undeba, umpamagare. Mva nta munsi umwe ugomba kubisiga utaranyandikira, sibyo? You know Reba. This is yours. Ndumva naje. Cyangwa se mushaka inama, akira gutyo. Turiya kurya ibintu nabonye ari byo Metusela yasigaje, aho kugira ngo tubirye twabiha wowe. Okay, kurya. Enjoy, baby. Ingeso ibiryo basigaje bakaza kubimpereza. Gusa ibiryo byose byari biri mu nzu, kuki atanyarurengamo ibiryo bizima? Mani, nzi ibintu ndanabirambuye. Uri kwitunganya mu biki? Kutarya ibiryo? Si washakaga ibiryo? Hey, Ibyo utazi. Gusa, oh my God, Jane, biramuze. Mbese mbabwire byaje bigego, byaje bitujya mu biti. Ndetse ntabwo mubona ko Jane ari nziza, uriya mwiza, my God. Ntabwo When I say mukunda Jane, ubona atari mubi, ntabwo mukunda ubona atari mubi. I know that. Nyine ahubwo ni nziza. Wabona bwira cyane kundusha. Ugerageza. Agasore rwose urabizi ntabwo baraye Ahubwo ibyo nzabigukorera shumba. Kuko ndashaka yuko uriya mwana agomba kuba uwanjye, namureka ibibazo. Kubizi ko ntabwo ugira umwuka mu soke y'uruhare rw'inshuti zanjye. Aramuzi gusa inzira iyo ari yo yose ugomba kuba uwanjye. Okay, tuzakoresha ibikorwa. Ariko ushaje nyine n'ibyo n'umuntu ukazajya mu bintu by'urukundo cyane, wibagirwa amasomo, sibyo? Urabizi ko nyine wishapinga future life, so care about studies more than love. I know, baby, I know. Gusa ndumva byandenze biri bwanjye, iyo mbivuze mba numva nabivuze umunsi wose, mba nanjye, oh my God. Ndakumva cyane. Aha nakunze ko nyine ubwo rero wakora nta kintu gikorwa cyiza, ariko nyine urashobora kuzakunda neza kuganira byanze. Umva, I get so partial when kuko njye yawe ikunda kugira ngo Shashu, reka nawe rero nongeye. I love you too. Bye bye. Reka nkwereke, nta kibazo. Soza utaka inzara, ha? Birye rero. Mbese ibiryo, oya, mbese ko bimennyemo amazi? Birye, wanze kubirya ari bizima, bigiye bimeze gutya. Mbese kwanze bimennyemo amazi ko? Hari ibyo twakora, ntukabirye, ubireke hano ni kwa sosa. Wowe mugore mfite. Nande se sha? Ntagukunze. Sinzi ko ntabikora. Sibundishije ko uzindutse, chéri, nawe urazindutse kandi ni ukuri, chéri, imvura yagwaga. Ese wagira ngo njye ndi buhure n'imvura? Ndetse nayifunze. Page ifunze. Okay. Chéri, urasa ne. Ubu nageze none. Ahantu wagenda chéri. Sinabisaba njya ntabwo ugereranira ko anyway uze kugira nshaka yuko uza gutwara inshuti yanjye muri salo nyine amakuru ya musatsi yiwe neza. Nta kibazo chéri, ndabikora pe. Okay chéri. Ese ntabwo twararanye? Kandi ntayo mfite. Chéri, urampenze kujyana muri kwisukisha, sibyo? Ngo bamwiteho muri salo. Uri kubona wa mungana n'ukuntu ameze, ugomba kumujyana bakamwitaho. None se uri kubimbwira nta mafaranga ufite, chéri? Ese ntabwo twareba ku yawe? Chéri, none se ubu njye mbikubwira ko nyafite? Urumva rero nta mafaranga afite bya kano kanya, ariko ninza kuyabura ndakeka ko nshobora kuza kuyabona amafaranga mbega nyakuza mu bikorwa. Chéri, promise. Nyakuza mu ntabwo muri Imvura iragwa. Si ubundi ko nta mupira utwaye, chéri? Ah, si mu modoka se n'ibishyushye? Umugore. Aya. Si cyo kibazo.